hano turi kuri Kigali Convention Center hamaze gusozwa etape ya mbere ya Tour du Rwanda 2024 yari etape yo y'ikipe yo gusiganwa n'ibihe cyangwa se team trial birangiye rero ekipe ya Sudal Quick Step ariyo ibaye ya mbere aho yakoresheje iminota 22 n'amasegonda 32 yabashe kwandikira izindi ubwo Israel Premier Tech nayo yakurikiye ari ku mwanya wa kabiri za Astana nazo ziraho ngaho ariko navuga ko ekipe y'u Rwanda cyangwa se team mu Rwanda ibaye ya 9 aho yakoresheje iminota 21 n'amasegonda 56 birumvikana harimo intera y'umunota n'amasegonda 28 ariyo rero bagomba gutangira ejo bagana mu muhanda wa Muhanga Kibeho niyo etape ya kabiri ubwo naho ngaho bizahera bareba niba ibyo bihe babasha kubigabanya ubu ngubu rero tugiye kuganira n'abakinnyi batubwira uko byagenze tuganire n'abatoza Felix Mpoma mutoza umwe mu batoza b'ikipe y'igihugu batubwira uko etape y'umunsi yariteguye ndetse nuko bakiriye gusoza ku mwanya wa 9 ndetse n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye nka Munyaneza Didier Mbappe ndetse na Muhoza Eric umwe mu banyarwanda bitwaye neza mu mwaka ushize atubwire n'intego ze bafite uyu mwaka nuko muri Tour du Rwanda bagomba kwitegura n'icyo abanyarwanda bagomba kubitegaho Nitape yabagendekeye uyu munsi. Yagenze neza nubwo tutabashe kuza muri top 3. Ariko yagenze neza. Intego y'uyu munsi yari top 3 birumvikana umwanya mubonye bo muwakiriye mute. Tuwakiriye neza kuko harimo ama ekipa akomeye atweretse ko byose bishoboka aracyari indi minsi 7 isigaye zitwara neza. By'umwihariko nka Muhoza Eric ni we munyarwanda witwaye neza umwaka ushize uri uyu mwaka intego zawe nka Muhoza Eric muri turu nizi. Nuko njya ngagerageza kwitwara neza nkakora ibirenze ibyo nakoze umwaka ushize. Etape wabariye wavuze ati ngiri bazancika ni nk'iyi. Etape ya gatatu. Munyaneza Didier Mbappe musoje etape ya mbere yari gusiganwa n'ibihe ni etape yabagendekeye ute ngati mu Rwanda. Twe ku ruhande rwacu ni etape yagenze neza kuko nta accident zabayemo nacyo twirindaga kandi ntekereza ko twakoze ibishoboka byose kugira ngo tubashe kwitwara neza. Ego hanyuma weda yari intego yo kuza muri batatu ntibikunze ku munsi w'ejo ni Muhanga Kibeho ni etape iteye ite abanyarwanda babatekerezaho iki cyangwa muzayikina gute etape y'ejo ni etape nziza nibyo ishobora kuzagorana mu kurangiza kuko hasa nk'aho hazamuka n'udushya tuzamuka gusa kuri twe turiteguye nta pressure dufite nta stress imitegure imeze neza buri hantu hose turi fresh na ekipe yacu ni nziza ifite abakinnyi bakiri bato abakuru nkatsi dufite experience se communication yacu iri hejuru ntacyo bitwaye ntekereza ko buri etape uko zizagenda zikurikirana hari byinshi dufitemo kandi tugomba gukora murabizi ko hitabira ekipe nyinshi zitandukanye kandi zikomeye ariko natwe turakomeye rwose muri rusange ni Tour du Rwanda y'uyu mwaka ya gatandatu kuva igiye kuri kabiri n'igice kimwe biracyagoye kubona ko wenda ari umunyarwanda wayitwara cyangwa se n'amahitapa abe menshi intego z'uyu mwaka muri rusange ni izihe muri Tour du Rwanda intego z'uyu mwaka ni ukwitwara neza tukaba twanatwara turu bishoboka kuko ntabwo twe twumva ko kuba ibaye inshuro esheshatu tutarayitwara ari ikintu kiri kigoye kuko hitabira ama ekipe menshi akomeye ugasaba harimo nk'ama ekipe 5-6 ari ku rwego rwo hejuru ariko ama ekipe yose si yatwara Tour du Rwanda for example Israel imaze kwitaba inshuro nyinshi harabwo yatwara Tour du Rwanda ariko si igitangaza kuri bo natwe rero kuba kugeza uyu munsi turatwara Tour du Rwanda ntabwo ari igitangaza ntabwo ari twe gusa twese ayo ma ekipe uko turimo hano intego bari gutwara Tour du Rwanda ndetse n'amahita ntekereza ko nta kibazo rwose icy'ingenzi ni uko tuba tumeze neza bishobora kwanga uyu munsi ejo bikemera ariko intego ni ugutsinda Etape ya mbere igenze gute kuri se contre la montre ni mwari mwateguye mute abasore ba réponse gute kubyo mwari mwabasabye kuri se contre la montre uyu munsi muri rusange twayikinye neza cyane ndetse nakuvuga ko nkurikije uko bayikinye bakoze ibishoboka byose kugira ngo bakine neza en fait twajemo dushaka ko byibuze twaba muri batatu ba mbere top 3 ariko nubwo bidashobotse ukurikije ibihe dufite ku bandi ntabwo ari ibihe bikanganye cyane ndetse ama ekipa turi imbere ni ama ekipe nyine mu rwego rwo hejuru ariko natwe harangiye mu rwego rwo hejuru turi inyuma ibyo bigaragaza ko abana bakoze neza cyane hanyuma umutoza kuri ni umwaka wa gatandatu ibaye kabiri n'igice kimwe Tour du Rwanda kuri uyu mwaka abanyarwanda bitega iki by'umwihariko nk'uko ntahema kubivuga iyo tuje muri Tour du Rwanda burya intego ku ma ekipe yose aba ari imwe intego ya ekipe aba ariyo gutwara iyo course ariko iyo byanze
focusinga ku ma etape ubu rero intego yacu ya mbere niyo gutwara Tour du Rwanda ya kabiri akayo gutwara ma etape sinavuga ngo ntago bazayitwara ariko kuyitwara nyine n'ugushyiraho imbaraga kandi imbaraga turazifite yego imyaka 6 irashize ariko ntago turacika intege ibyo ari byo byose tugenda twegera imbere pourquoi pas uyu mwaka abatari mu mwaka gushimisha abanyarwanda kandi tugereze turi uko byose birashoboka tandukaniro ririmo kuko kiba 2.1 akenshi twazaga inyuma ndetse ugasanga abakinnyi bacu basigaye hakiri kare ariko ubu ngubu ha Tour du Rwanda y'ubushize akenshi twarwaniraga ku murongo bakadutsinda ariko byibuze twageze ku murongo niba rero baradusita twageze ku murongo dushano no gutsinda etape birashoboka kandi rero nkurikije abakinnyi b'abanyarwanda bari muri risiganwa abenshi bafite ubushobozi bwo gutsinda hanyuma ejo ni etape ya kabiri Muhanga Kibeho ni etape muri gutegura mute abanyarwanda icyo twayiteguye bwa mbere igeze ku butaka butagatifu Kibeho ni ahantu heza ni etape nziza kuko tuzanyura mu mujyi wa Huye dukomeza tugana ku mupaka tugaruke tugana kuri Kibeho ni mihanda rero irimo imisozi iringaniye abanyarwanda rero nkuko tubizi basanzwe bazamuka ibyo ari byose etape y'ejo dutegereje kuzashakisha uburyo twayitsinda nuko nguko dusoje uyu munsi murarikira kuzakurikirana iyo ku munsi w'ejo azaba ari etape ya kabiri Muhanga Kibeho ubwo ni ukumanuka Muhanga Nyanza Huye baca hirya batambika ku mupaka bongera kugaruka basoza za Kibeho iyo ngo yakaba ari etape nuko inshuro ya mbere izaba isorejwe ku butaka butagatifu bw'Ikibeho ubwo abanyakibeho bose tuzahurire namwe mwese niho gahunda ni ku munsi w'ejo Muhanga Kibeho